Tubabwirize mwakira gakiza ahubwo reka mbarangira urusengero rwacu dusengera kuri Camp Spirit Hills hari ku musozi ntabwo ari kure mwazaza ku cyumweru indoba kuri kunyereka indoba ahubwo nabahana imirangi ya telefone pasta nazo dukene agenda ariko ntabwo dukeneye pasta we twicisha inyota agenda ari rwose akiye fata ku mwako yambaye congo bazitangwa arasaba pasta arasaba